Umuti wakugarurira umuntu wakwirengagije. Umuti wakugarurira mu buzima bwawe umuntu mwabanye neza cyangwa se mwagiranye ibihe byiza cyangwa se mwakundanye, umuntu wese mwari mwarabanye neza ndetse mukagirana igihango wakwirengagije. Ese igihango tuvuga ni iki? Mushobora kuba mutaranywanye kwa kundi banywana amaraso cyangwa se n'ibindi, ariko mukaba mwarabanye hari ibintu muziranyeho byagakwiye kumwibutsa. Ashobora kuba yari umukunzi akaba yarakwirengagije, ibyo birashoboka. Kimwe n'uko yaba ari umuntu usanzwe mwabanye muri ubwo buzima ariko akaza kukwirengagiza, uwo nguwo nawe yagaruka. Wamugarura pe, wamugarura. Ese ni iki wakoresha kugira ngo uwo muntu yibuke uko mwabanye, ineza mwagiriranye, ibyishimo mwagiranye, yibuke we mu gihe yari yarabyirengagije? Ibyo ngibyo birashoboka cyane rwose, ni urucabana. Ahubwo ni uko abantu baba batazi ngo bigenda bite. Hari umuti ngiye kubabwira mugomba gukoresha, uroroshye, buri muntu wese yawikorera bigakunda, sibyo? Buri muntu wese yawikorera bigakunda, ntabwo kandi ukunda kuboneka ahantu henshi. Ese kamere y'umuntu iteye ite ku buryo yirengagiza uwo babanye neza? Icyo ni ikibazo. Ese niba mwarabanye neza ariko mukaza kugira akantu gato, ikintu mushwaniraho, ubundi yagakwiye kugenda akaba iyo ngiyo ntacururuke wenda ngo mwongere muhuze? Umuntu mwabanye neza ibihe byiza cyane wowe utekereza, akaza kugenda. Ashobora kuba yaragiye ahandi hantu wenda mutakikunda kubonana ariko akakwirengagiza. Ashobora kuba mwarabanye neza ku ishuri, ari umwana mwakundanaga bya bindi bya mbere, ariko mwagera mu biruhuko cyangwa muvuye mu mashuri mugiye mu yandi akakwirengagiza. Kabone niyo yaba yarabonye undi muntu ugusimbura muri ubwo buzima, ariko hari umuti utuma ahita agufata akakugereranya n'uwo bari kumwe, yabona ni weho umurenze cyangwa se ni weho wenda yishimiraga kurusha, agahita akugarukira mu buzima, ntakwibagirwe. Ibyo ngibyo bibaho rwose. Tuvuge nk'ubu ni urugero, umukobwa agakundana n'umuhungu muri tronkome mu mashuri, kuva mu wa mbere segonderi kugera mu wa gatatu, noneho yajya mu kindi kigo mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu, akikundanira n'abandi, ariko n'ubundi bikaza kurangira ashakanye na wa wundi bakundanye muri tronkome. Icyo ntimuri kucyumva? Yemwe akanakomeza na kaminuza akanakundana n'abandi, ariko bye bikarangira yibaniye na wa wundi bakundanye muri tronkome. Ese ni iki wakoresha kugira ngo uwo muntu yongere akugarukire mu buzima, akwibuke, mwongere urukundo nk'urwa mbere? Hari ukuntu abantu babana mu buzima busanzwe, wenda ugasanga wari uturanye n'umuntu mwakundanaga mukavugana mukagira ubuhe mu buzima busanzwe, wenda urubatse nawe arubatse, mubabanye mu buzima busanzwe ko mubaye inshuti magara zibwirana twose zigendana. Ukajya ugasanga avuye nk'ahantu wenda agiye muri Amerika cyangwa se mu bindi bihugu, ariko yagerayo akakwirengagiza. Ese ni igiki cyatuma noneho ashiduka akongera akagutekereza, akavuga ati ariko nyamara uriya muntu nubwo namwirengagije ntari birye twabanye neza? Noneho agahita atangira gushakisha nimero zawe
kugira ngo akuvugishe muvugane, wenda niba araza afite n'ibyo se akavuga ati uyu muntu wamwohereza akayero k'ijana ni amafaranga 176 birenga. Si muri kubyumva? Niba ritari ryagwa, niba rikiri hahandi, sibyo? Nese ntiyakugirira umumaro, ntiwayahahisha, ntiwayaguramo agakweto, ntiwayaguramo. Ni iki wakora kugira ngo abo bantu bakuviriye mu buzima b'ingenzi bakugarukire? Icyo ni cyo kiganiro nashaka kugira ngo mbumvishe umuti ngiye kubigisha wo gukora uwo ari wo, kandi uwukore uwikoreye, sibyo? Uwikoreye ni ibintu byoroshye, noneho ubashe kubona uwo muntu akugarukiye mu buzima, kugira mukomeze mubane neza. Ineza yahabaye ntikazime rwose, ibyo byo ni bibi. Rero kuba utazi ngo babikora bite, icyo ngicyo ni ikibazo. Niyo mpamvu navuze ngo Ngabo Empire izabagezaho buri kintu cyose kugira ngo muhindure ubuzima. Niba bwari bumeze nabi bumere neza, niba bwari bumeze neza bumere neza cyane kurushaho, sibyo? Amahoro y'Imana rero abane nawe. Niba warakoze subscribe turagushimiye, ariko niba utari wayikora menya ngo uri guhomba, rwose. Igikore kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikujyaho 5 kuri 5. Ni ukuvuga ngo dushireho ikiganiro tukigiterekaho kize kikugereho. Ikiganiro none iyo kikugezeho weho ukabona kigufitiye akamaro, urakireba. Iyo nta mwanya ufite urakibikira ukaza kukireba mu kanya. Iyo ubonye weho utagikeneye, ibyo birashoboka, ushobora kucyoherereza bagenzi bawe bagikeneye, bene wanyu, abana banyu, abo mwabyaye muri batisimu, abandi bagikeneye, kuko ubana na benshi. Ibyo byose birashoboka. Niyo mpamvu tukubwira ngo kora subscribe, kubera ko subscribe iyo dukoze ikiganiro kiraza kikakugeraho. Nta kindi subscribe itwara telefone yawe, nta mafaranga igutwara, nta kigutwara, ahubwo tuba dukeneye kugira ngo nidukora ikiganiro kize gihite kikugeraho, sibyo? Icyo ngicyo kirahagije. Hari abantu bifuza kutugisha inama cyangwa se kwitugira, cyangwa se bashaka imiti itandukanye, kutubaza ngo ni iki twakoresha. Nimero yacu ni 0788 47 40 51, 0788 47 40 51. Si muri kubyumva? Ushobora kwitwandikira no kuri WhatsApp, ushobora kutwandikira SMS isanzwe, ushobora no kuba waradukunze ukavuga uti mfite amafaranga 100 kubera yuko ukwezi yo gushize agura megabyte. Twe tugura megabyte z'ibihumbi 5 na mayinite yo kubahamagara y'ibihumbi 2. Si muri kubyumva? Ubwo ni ibihumbi 7. Rero ushobora kuba waratwikundi ukavuga uti mfite n'igiceri cy'ijana cyane cya 50 n'icya 20. Urumva uti ibyari byo byose uyu muntu yazayakenera, wayashiraho rwose kuri iyo nimero. Amazina wasangaho ntugire ikibazo, ni ayacu, ni 0788 47 40 51. Ubufasha bwose waduha, yaba amafaranga igiceri cy'10, yaba igiceri cya 5, amafaranga aragwira. Yaba n'ibihumbi 100 twabyemera, yaba n'igihumbi, yaba na 500, ayo weho wifuza kuvuye ku mutima twayemera. So rero kora subscribe, ukore share, like na comment bigere ku bantu benshi, ubundi ibintu bigende neza cyane. Uti rero wabigenza uti? Turakoreshamo imiti ebyiri. Icya mbere turakoresha ni uyu muti bita igicumucumu. Igicumucumu kigiye kumera nk'akanyamapfundo, ariko ntari akanyamapfundo, kuko cyo murakibona gifite uturabo tw'umutuku. Tugiye tujombye muri kiriya kintu kijombana. Si muri kubireba? Ni ukuvuga ngo ni agati karazamuka kakagenda gakuriyeho ibintu bimeze nk'ibibaro, kakagenda gafite ibintu by'ibiziga. Biriya bintu by'ibiziga bikaba birimo
turiya turabo tubamo ubuki, abana barabizi baradukuraga bakanyunya bakumvamo ubuki. Si muri kureba buriya buki rero bumvaga ni umuti kandi mwiza cyane, umuti w'igifu, umuti w'ibihaha, umuti w'imyijima. Abantu rero ntibabizi. Ikindi, kiriya gicumucumu muri kureba kivura ibintu byinshi. Ni ukuvuga ngo iyo tukubwiye ngo kikugarurira urukundo rwazimye, cyanakuvura ibindi byinshi cyane. Ikindi kintu uzakoresha umukunde. Turi kubyumva? Uzakoresha umukunde, nawo murawuzi. Urazamuka ukamera, ukagira uturabo ndetse ukagira n'utuntu tw'impeke tumeze nk'udushimbo, sibyo? Tumeze nk'udushimbo, igira imisogi cyangwa se imishogi, sinzi ukuntu mwe mubyita mu gace muherereyemo. Noneho rero sasa ukuntu wabigenza, iyi miti uko ari ibiri yo yonyine nuyikoresha, n'abantu mwegeranye nabo mugenda muhura bazagukunda, bazajya baragukumbura, kuko inakiza n'icyangiro. Ikiza n'icyangiro, abo mubanye, abo muri kumwe bakagukunda, bakagukumbura. Kugukunda no kugukumbura ntibivuze yuko mwaba muri kumwe mushamirane. Mushobora gupfa akantu mugashamirana, ariko ibyo bikarangirira ku ntebe mwicayeho, ukagira igikundiro igihe utahari muri abo bantu rwose, ugasanga bahangayitse kandi wenda ejo waragiye mushwanye. Nkubwiye yuko uyu muti ugukururira abantu kugukunda, gukundana nabo, mukiyumvanamo, mugakundana bya kivandimwe, ku buryo ki buri umwe amarira undi umumaro. Ibyo ntibyumvikana. Buri umwe akamarira undi umumaro mwiza cyane, atari imimaro mibi. Hari abantu bakora agakungu bakajya kunywa, abo ntabwo aribo tuba tuvuga. Twe tuba tuvuga ba bandi mukundana, mukagirirana akamaro, akakugira inama, niba ari ubufasha umukeneye ukabubona, niba ari ubufasha agukeneyeho nawe ukabumuha, mbese nyine mukagirirana akamaro, sibyo? Mukagirirana akamaro rwose. So rero niyo mpamvu tubabwira ngo Ngabo y'Impaya iguhindura ubuzima iyo uyiseho neza, ukayikurikirana ibyayo. Umuti rero uwukora gute? Uragenda ugashaka kiriya gicumucumu, wenda ukazana ibi bintu bimeze gutya by'uruziga, nibyo ukoresha, ukabizana wenda ari nka 4, ari 4. Ukagenda ugafata amababi y'umukundi, warangiza ukabizana ukabyanika bikuma bikagwerengera. Iyo bimaze kuma rero, uti ubikoze iki? Uragenda ukabitwika bikavamo akafu. Ubwo ni akavu, kariya kavu. Kariya kavu rero ni kubika. Warangiza ugafata agace k'ikiyiko k'akavu, agace k'ikiyiko k'akavu ukavanga n'amavuta wisiga. Warangiza akandi gasigaye ukajya uragafata, ukajya urafata gakeya ku isonga ry'ikiyiko, ukanaga mu mazi ugiye koga. Ukabikora 3 mu cyumweru, kuwa mbere, kuwa 3, kuwa 6, cyangwa se kuwa mbere, kuwa 4, ku cyumweru, sibyo? Mu cyumweru. Iyo ubikoze ibyumweru 2, n'aya mavuta uri kuyisiga, uhita ubona impinduka. Impinduka uri kuzibona, ukabona yuko uko abandi mwabanaga nuko bakwitwaragaho, nuko babitwararagaho, ukabona ni ibintu bihabanye, ukabona ni ibintu byahindutse. Ibi bintu bikore, ntabwo igicumucumu wakibura, ntabwo umukunde wawubura. Bishake. Niyo ubibuze ntabwo ubyihererana, uraduhamagara cyangwa ukareba undi ku ruhande rwawe ugufasha. Ibintu rwose bigenda neza cyane, si byumvikana? Amahoro y'Imana rero abane nawe,
niba waributse gukora subscribe nyabona turagushimiye, ariko niba utari wayikora menya ngo uri guhomba, yikore ibiganiro byacu bikugereho 5 kuri 5. Urabona niba abantu 50,000 birenga na 2,3 byarakoze subscribe, none se weho bara abantu 50,000, 50,000 bari umwe ugere ku bantu 200, ugere ku bantu 1,000, nugira 1,000 ufunga inshuro 50 bari gukora subscribe, weho wanga kuyikora uri muntu ki, uri igiki? Yikande, sibyo ibiganiro byacu ni iby'umumaro, bijye birakugeraho buruko tubishizeho, sibyo? Wifuza kutugisha inama, ushaka kutugira igitekerezo, nimero yacu iri kuri WhatsApp, wanaduhamagara ni 0788 47 40 51, 0788 47 40 51, ukatugezaho igitekerezo cyawe, ngaho kora subscribe